haikaze inshuti ba Goodrich TV inshuti ba Muganga Online Digital Platform inshuti b'ikiganiro ubuzima bwawe mu biganza byawe ndacyari Dr. Francis Mentor and Life Coach. Uyu munsi turaganira ku nsanganyamatsiko umaze igihe munsaba cyane ya yindi burese yambwiraga ati iyo uzabivugaho ryari turabikeneye ingo nyinshi zirasenyuka abenshi byatumye badashaka abandi barahukanye divorce zabaye divorce ndetse bamwe baranicana uyu munsi naje kubivuga nta kindi ni reproductive system n'urwungano rw'imyororokere ku bagabo ku bagore uyu munsi naho ngaho nubwo ukiri urubyiruko ukurikije iki kiganiro ariko ibi birakureba kuko niho uri kujya nubwo imyaka yazamutse wa mugore we ariko umugabo muri kumwe hari icyo agukeneyeho kandi utakimura nubwo imyaka yazamutse wa mupapa we mu mama mwabanye mukuranye hari ibyo agukeneye kutakimura uyu munsi uraza gusobanukirwa reproductive system urwungano rw'imyororokere byose bitangirira kuri selire inzungano ni nyinshi ariko nirwo rwatumye mbaho nirwo rwatumye ubaho hari benshi rero batanezerewe muri ibi bintu batanezerewe muri ubu buzima batanezerewe muri rwa rushaka rero rya shuri rito abapastori iyo badukingira batubwira ngo ni ishuri utangi harabageramo bagatsindwa bakiri mu wa mbere urubyaro rukabura harageramo bagatsindwa bakiri mu wa mbere umwe akararare bikusu ndare bikasi kazi imbaraga zitagihari harageramo bagahita batsindirwa mu wa mbere ubushake bukabura completely ku mpande zombi kandi birashoboka bivahe biturukahe nicyo tugiye kureba uyu munsi kugira ngo umuntu abeho na amaserire ahura serire zigakora tisi tisi zigakora organ organ zigakora systeme umuntu akabara kurwungano rw'imyororokere ku bagabo ariho ntangirira rugizwe n'uduserire duto twiterateranya tugakora tishu tishu zikiterateranya zigakora agafuka k'intanga zananga icyo zimaze ni ukugira ngo zishobore gutera inda icyo zimaze ni ukugira ngo igihe habayeho imibonano habayeho kubonana kw'abashakanye habeho na ejakulasiyo y'amasasa ari menshi umugabo ukurikiye utwumve imbundi hori ihagaze ishaka kurasa y'amasasa ari ntayo n'imbundi iracurama ntiyifuza kurasa niyirashe rimwe ntiyongera guhagurutsa umuntu wayo ukeneye kumenya icyongera amasasa ari naho ipfundo riri ukeneye kumenya niki cyakongera intangangabo niki cyatuma ugira sperme nyinshi zishobora kuba nke kuko hari ibice by'umubiri byasinziriye zishobora kuba nke kuko hari ibyo kurutariye bifasha kuri urwo rwungano cyangwa icyo gice zishobora kuba nke kuko hari icyabaye affected hari icyangiritse hari igice cyaho gikora gake hari ibyabaye byinshi muri icyo cyerekezo serire zorongera zigahura zikiteranya zigakora tishu tishu zikabyara organe hanyuma zigakora prostate iyi ni imvubura ikenewe iyi ni organe ikenewe niyo inyuramo sperm ziyo zigiye gusohoka ariko prostate iyo yamaze kurwara iyo yamaze kugira ibibazo biragatsinda ishobora kubyimba biturutse ku bintu bitatu imyaka yatuma bizamuka kuko imyaka burigira gatsinda uko izamuka ari n'indwara nyinshi ziza z'ubusaza uko imyaka iba myinshi itatu n'itanu gusubira hejuru prostate zitangira kubyimba zishobora kubyimba kubera kwikinisha masturbation urubyiruko abasore benshi abagabo igihe bari muri za secondaire bariganye bakikinisha mu buryo butandukanye bakimasturba ibyo bituma prostate zibyimba kandi cyane ibi kandi bishobora guterwa no kwambara kola cyangwa ikarisi kwegereye iyo yegereye kudufuka tw'intanga yegereye kudusabo tw'intanga prostate zishobora kubyimba prostate iyo zabyimbye bica intege completely ushake prostate yo zabyimbye bishobora gutera kanseri ya prostate wari muzima akaba arwaye kanseri cya gatatu ibi bice biriteranya bikiteranya za serire zikabyara zigahatishu tishu zigaha organe sex peni ikabaho ishobora kuza ari nto ishobora kuza itagira umurego ishobora kuza idafite imbaraga zayo biturutse ku mirire biturutse ku bwoko bwa siporo ukora wenda utandikiwe na muganga biturutse ku bintu byinshi bitandukanye birimo n'indwara urwungano rw'imyororokere ku bagabo rugizwe n'ibice bitatu by'ingenzi
harimo peni cyangwa igitsina, harimo udufuka tw'intanga, hakazamo na prostate. Iyo kimwe muri ibi kitameze neza, ubushake burabura completely, batangira barandoze banyibye umwenda, byagenze gute? Umugore agatangira akakureba yunga ati tugufite abandi kandi wenda ntabo, prostate zarabyimye, intanga ninye, ukeneye check up yo kumenya kucyo urwungano rwawe rw'imyororokere wa mugabo rutari ku murongo, kandi ubundi uremwe ku buryo rwakabaye ku murongo kabisa, ugakora akazi nani stop byibura gatatu mu cyumweru, ugashobora gushimisha uwo mwashakanye, kandi buri uko mutangiye umukino byibura ugatsinda ibitego bitatu byiza, ibitego bitatu gatatu mu cyumweru. Wowe icyumweru kirashira, ikindi kikihirika, ukwezi kukihirika, come on, ntabwo ari umutako, ntabwo ari ururabyo rwaje aho ngo rwicare ururebe, ntabwo ari igiti cy'umuvumu ngo uroroye uzabazamo umuvure cyangwa isekuru, no, ntabwo ari amafaranga yaje akurikiye, wa mafaranga yari ahari, ntabwo ari urukundo yaje akurikiye, kuko ntushobora kumukunda kurenza nyina wamubyaye, ntushobora kumukunda kurenza se wamubyaye wamwishyuriye Minerva. Icyo yaje kureba nta kindi, urukundo. Niba rero urukundo yawe itagifite akazi ishoboye, be careful, ukeneye kugana ibigo bibishinzwe bifite mu bubasha bwabyo, bishobora gucekinga bikamenya wowe icyabyangije, then tukabisubiza ku murongo. Nta handi ni muri Elite Life Care 24/7. Hamagara izo nimero zica kuri ekara yawe, ngwino urebe Dr. Francis personally, umutekerereze uko byakugendeke. Duhamagara se aho waba uri hose, niba uri kure, ubu twatangiye system yakugezaho product zifasha kuri icyo gice kidakora neza aho waba uri mu rugo. Byaba ngombwa tubona bigeze kure, ukipimisha tukamenya n'impamvu intanga zabaye ibiwa zitagishoboye guterera, tukamenya impamvu imbaraga ziri gukendera, tukamenya impamvu amaprostate ari kubyimba. Aho ni kubagabo, intege zibanye, kwikinisha bamwe byabananiye kubireka, kuko bakeneye ikibanza ku boosting ubwonko bwabo kugira ngo bwongere bukore neza, butange komande nyazo. Kuko kwikinisha birangira utagize ubushake bwo gushaka, ushobora kurangira utabyaye, kunywa ibiyobyabwenge cyane bishobora kwangiza urubyiruko, bigatuma batagira ubushake, bigatuma intanga z'ibihwa, bigatuma batabyara. Akazi kenshi stress nyinshi ishobora kwangiza abagabo, iyi system ntiyongere gukora neza, kandi bikabateranya nabo bashakanye, kandi bigasenya ingo bubatse zibahenze, ubukwe bakoze buhenze, bukazamo abantu benshi, imiryango igahura, bikarangira bipfuye, bikarangira divorce zibaye divorce, amafaranga atabuze mu rugo, abana batabuze mu rugo, ibyo kurya bitabuze mu rugo, imyambaro n'amamodoka meza birahari, amazu meza arahari, ariko icyamuzanye mama w'abana ntabwo akibona. Mugabo ugomba kongeraka umugabo nyamugabo uhamye, ukubita ibyivugo bitatu gatatu mu cyumweru, ubundi watambuka bati boss umugabo araje. Tujye ku ruhande rw'abadamu, abamama, urugungano rw'imyororokera rugizwe n'udufuka tw'intanga cyangwa se udusabo tw'amagi, ibyo twita za ovaries, hakaba za fallopian tube cyangwa imiyoborantanga, hakazamo na uterus, uterus ndetse na sex vagina. Amaturomba ashobora gufunga, amagi, udufuka tw'intanga dushobora kwangirika tukarwara n'amakanseri, ama infection yahora hashobora kuba. Ariko kuba mama ibintu byinshi bishobora gutuma babura ubushake, kuko bibaho completely, ni imiti iringaniza urubyaro. Ntabwo uri buyireke kuko ugomba no kururinganiza, ariko ugomba guca muri body detox machine igabanya imyanda n'ingaruka zavuye kuri iyo miti, hanyuma umubiri ukongera ugakora neza fresh. Abamama benshi bituruka ku binure, ibiro byabaye byinshi excess, abamama benshi bituruka kuri stress, bikarangira umubiri we imisemburo itari ku murongo, afite imbalance of hormones. Bamwe bishobora kubaviraho kutabyara, abandi bishobora kubaviraho ibibyimba, abandi bishobora kubaviraho amakanseri, abandi bishobora kubaviramo ama infections yahoraho n'ibindi bibazo bitandukanye. Twongeye kubaha ikaze muri Elite Life Care 24/7. Mumama ukurikiye iki kiganiro, mukobwa ukurikiye iki kiganiro, ufite icyo kibazo kibitameze neza muri uru rwungano, ukeneye kumenya nibihe byo kurya narya bipustinga urwungano rwanjye rw'imyororokere, reproductive system,
hari ibyo nkuko ari byo kora byagenewe ijisho byagenewe umutima hari n'ibyagenewe iriya myanya hari ibyo kurya urya bikaboostinga bikongera bigafasha ku matrombe bikabalancing imisembro female hormones niye sporo nakora yafasha kuri ziriya trombe yafasha kuri iyo area yafasha kuri urugumana rw'imyororoke nizi aparoye najyamo twashyiramo izi essential oil dusohora imyanda yabaye myinshi mu mubiri ishobora kugira ingaruka kuri gahunda yanjye yo kubaka urugo bishobora kuntera kutabyara muraza kubona ubuhamya bw'abantu benshi kuri televiziyo abagabo bari bafite intege nke ubu bivuga ibyivugo bya kigabo batari bashoboye guterinda ubu batayinda kandi bata muzajya mubona ibyivugo by'abamama imyaka runaka badasama bigeze kubyara birahagarara ntibigeze babyaraho na rimwe ubu batwita abandi babyaye va mu nzozi ugane Elite Life Care 24/7 hanyuma ubuzima bwongere bugende neza wongere ube umumama ugira sentiment wongere ube umupapa ugira ubushake ugira imbaraga kandi birashoboka hamwe na Elite Life Care 24/7 hari inzobere mu bijyanye no kukumenyera ni ibiki bibura mu mubiri ni ibiki byabaye byinshi kandi ibice by'umubiri birakorera ku Elite ni irihe banga riri muri Elite Life Care 24/7 icya mbere utazi yava ntamenye yajya turabanza tukamenya impamvu kabitera the cause byaturutse byatewe n'iki bimaze igihe kingana iki aho ni mu cyuma gi-screening umubiri wose amagarizo nimero aho tindashaka Dr. Francis uze du-screening umubiri wose turebe n'ibiki bisinziriye n'ibiki byabaye excess n'ibiki bibura mu mubiri tukuhe report ya kwanza ubanze umenye kabitera mwe no kwitana ba mwana ni wowe utabyara ni wowe umenye kabitera kabiri nyuma yo gusanga ari byabaye excess imyanda ishobora gutera ibibazo toxin ibinure bishobora gutera ibibazo imashini kangura ibice bisinziriye ngiyo iyo mubona itogota iyo mubona ibira abantu bajyamo isohora imyanda mu buruzima bukagenda neza haba harimo imiti yawe wenyine tuyitegura amasaha atatu mbere yo kuhagera tugasetiriza imashini tugashyiramo ama essential oil yabigenewe imyunyu yo mu nyanja yagenewe gusohora imyanda ubundi tukakugira mushyashya mushyashya kabisa kubagabo nuko umubiri ukongera ukaba muzima stress kavaho kuko waciye muri body detox machine hari igihe usanga ari ibice by'umubiri byasinziriye ibyo kurya byongera intangura bijya ariko ntiziyongere ibyo kurya bituma umudamu amera neza ariko ariko ntumere neza imashini zikangura ibice bisinziriye nizo urebaho zitigita zirimo abamama zirimo abapapa zirimo abasore zirimo inkumi zikangura ibice by'umubiri bisinziriye fitness machine umubiri ugakanguka ukongera ukamera neza ubundi ubuzima bukagenda neza karibu ikaze hamagara kuri izo nomero ziri kuri ekara yawe tuguhe rendezvous usimbukire iwacu turebe uko umubiri uhagaze ubundi tugufashe ushobore kongera kumera neza nk'uko byahoze hari igihe dusanga hari ibibura mu mubiri bituruka ku myaka se bituruka ku kuba amaserire yarashaje hormone imisemburo ikaba itari ku murongo imeze nk'iy'umuntu ushaje kandi ukiri muto cyangwa se kukura nakuze byanze bikunze ukeneye anti-age dufite izi supplements zifasha imisemburo gusubira ku murongo ubaye uri kure twazikohereza zikakugeraho iwawe utiribuza hano uhamagaye kuri izo nimero kandi ubaye uri hafi cyangwa warose twaguha rendezvous ukaza tugapima tukareba aho bigeze tukamenya supplements ziri bwongere kubaka ziri bufashe amaserire yawe akongera akabonezwa ziri bufashe umubiri ukongera ugakora neza prostate zikabyimbuka amatrompe akazivuka iterisi gakora neza amagi bikajya ku murongo ubwonko bukamera neza nibindi birwara bitandura byashamikiyeho ama diabete ama hypertension ibibazo byo mu mavi umugongo udakira kubabara mu ngingo bikavaho kongera ukamera neza hamwe nanjye Dr. Francis hamwe na Elite Life Care 24/7 hamwe na Fitness Machine Center hamwe na Hydrotherapy Preparation Machine na maregime y'ubwoko butandukanye korwa n'inganda kabuhariwe ubuzima buzongera bukosoke bugende neza kandi cyane tubafitiye ama produits ari special ashobora guhindura ubuzima nyuma yuko hari nyinshi mwagiye mukoresha z'ibigo bitandukanye ziva hirya no hino muri za Aziya muri za Philippines mu Bushinwa n'ahandi
ntibikore nkuko wabyifuzaga ubu none tugufitiye ibigufasha ubuzima bukagenda neza bimaze imyaka irenga 5 bigeragezwa no mu gihugu cy'u Rwanda bifite ubuziranenge bwa Rwanda FDA bikwereka ngo ibi noneho biragufasha bigende neza kubana regime zirahari ku bantu bakuru regime zirahari ku bagabo regime zirahari ku bagore regime zirahari ku basaza bageze mu zabukuru regime zirahari munsi turi kuganira kuri reproductive system urwungano rw'imyororokere. Uyu munsi turi kuganira ku buryo umugabo yakongera akaba umugabo wivuga ibyivugo bitatu gatatu mu cyumweru yakubita ihoni yakandagira bati bose araje umugabo araje kibambaraje bana guhinguka bakareba hirya kuko utagishoboye akazi bana guhinguka ukareba hirya kuko ntacyo kimariye abadamu nuko umugabo yakubona ntaguri umutako ntaguri decoration ugomba kubahiriza inshingano z'abadamu ariko hari igihe umubiri ubyanga kuko umubiri ubyara udahatse bya bindi umubiri wabyaye bitewe n'imyaka bitewe n'imiti wanyoye itandukanye bitewe na stress bitewe n'ibyo utazi ariko bumva umubiri utameze neza ibyo bishobora gukosoka ukongera ukaba normal ukongera ukamera neza he nabo usanga byaranze batabyara ariko yajya kwa muganga basanga ngo bose nibazima hi ntabwo biraba indwara ariko ni intege nke z'umubiri kandi aha nibyo dukosora hamwe na Elite Life Care 24/7 ukeneye kutugana kugira ngo ubuzima bwongere kugende neza ukeneye kutugana kugira ngo ubuzima bwongere bube butaraga izo nimero reba kuri ekra yawe zose ni z'ikigo cyacu ariko by'umwihariko ya Dr. Francis kubijyanye n'aya mabanga y'urugo uhamagare kuri 0788 403 456 0788 403 456 ziri muri zureba kuri ekra yawe fata landevu tuganire kwamagara tuganire turebe uburyo ibyari bitangiye gusenyuka byakongera bikiyubaka shobora kuba amafaranga amwe yafite amazu ahari imyenda ihari imodoka zihari abana bahari ariko akariko kabazo gusa ashobora gutuma umugabo mwashakanye atangiye kujya aca hanze akigira ahandi ashobora gutuma umugore mwashakanye atangiye gushaka kunyuranyura ku ruhande ashobora gutuma umwashakanye atangira kurakara ahandi ashobora no kuvuga ati no twanatandukana please be careful kubaka biravuga ubuzima ni urugendo kandi twararutangiye mwarubatse kandi mugomba gusazana ariko buri wese yishimye jyewe nari Dr. Francis inzobere muhanga nkaba n'umushakashatsi mu bijyanye n'imirire y'abantu ndetse na fitness hano kuri Elite Life 24/7 so tubaha ikaze rero muzatugane tubafashe kugira ngo ubuzima bugende neza aho waba uri hose duhamagare hanyuma tuguhe rendezvous tugereho nitubiba ngombwa tukohereze products gusanga iwawe mu rugo niba ngombwa uze tugupime turebe uko umubiri uhagaze niturangiza tugucishe mu byuma bikangura ibice bisinziriye tugucishe mu mashini zisohora imyanda tuguhe regime nziza zuri naturel zizewe zituma ubuzima bwongera kuba butaraga turabakunda cyane bye bye.